Yesu ashimwe cyane. Nange kubaye ikaze abakurikirana ivuga ubutumwa kuri gusengarwa. Ni umukozi w'Imana ubaramutsa Revera Pasteur Yamuremye Desire. Nange kubana namwe kuri umunsi wa none ndashima Imana ko iturinze nayo ikayibarinze. Ndaramukije inshuti zacu dukunda bari muri Canada, bari muri Amerika, mu Bubiligi, mu Buholande, mu Butaliyane, muri Irlande, mu Buhinde, abari muri Swaziland, ndabaramukije i Bugande, Tanzania, Congo, Burundi, Rwanda, mwese turabaye ikaze mu ijambo ry'Imana, mwese mugire umugisha w'Imana. Reka dusenge twumve ijambo ry'Imana. Mana data twese turagushimiye. Tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye imbabazi zawe. Banatwe mu ijambo, umwuka wera yururuke. Kandi umuntu wese agira umugisha mu ijambo. Uduhe gusobanukirwa ijambo ryawe icyo ritubwira. Urakoze kwidukoreye kandi umuntu wese ukamuha gutahura no kumenya mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha n'abajya ku telefone bose bari mu Bubiligi, mwese mugire umugisha w'Imana. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya mbere cya Samweli, ibice 15 rera ku murongo w'8. Aravuga ngo afata mpiri umwami wabo Agagi, arimbuza rwose abantu bose inkota, ariko Sawuli n'abari kumwe nawe barokora Agagi n'inyamibwa z'intama n'inka z'indatwa n'ibiduhagire n'abagazi b'intama beza n'ikintu cyose cyiza, banga kukirimbura rwose, ahubwo ikintu cyose kigawa kidafite umumaro baba aricyo barimbura rwose. Murongo w'icumi. Bukeye ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Samweli, aravuga ati, nicujije icyatumye nimika Sawuli kuko yateshutse akanga kunyoboka. Nasohoze amategeko yanjye. Samweli abyumvise ararakara acesha ijoro atakambira Uwiteka. Maze Samweli azinduka kare mu gitondo ngo ahure na Sawuli. Bamubwira Samweli bati, Sawuli asohoye i Karumeli kandi yishingiye urwibutso. Nyuma ahindukirana arakomeza amanukana i Gilugali. 13. Hanyuma Samweli asanga Sawuli aramubwira ati, Uwiteka aguhire, dore nshohoje itegeko ry'Uwiteka. Samweli aramubaza ati, ariko uko gutama kw'intama kuza mu matwi no guhogera kw'inka numva bigenda bite? Imana idufashe. 15. Sawuli aramusubiza ati, bazivanye mu Bamaleki kuko abantu barokoye inyamibwa z'intama n'inka z'indatwa ngo nizo gutambira Uwiteka Imana yawe, Imana yawe, naho ibindi rwose twabirimbuye rwose. 16. Nuko Samweli abwira Sawuli ati, buretse nanjye nkubwire ibyo Uwiteka yarayambwiye ijoro. Aramubwira ati, ivugire. Imana idufashe. Ku murongo wa 19. Nuko none se ni iki cyaguteye kutumvira Uwiteka ukikubitira iminyago ugakora ibyangwa n'Uwiteka? Sawuli abwira Samweli ati, ariko kumvira numvi Uwiteka, nagiye muri iyo nzira
yanyoherejemo nzana Agagi umwami wa Amaleki n'Abamaleki ndabarimbura rwose ariko abantu nibo benze intama n'inka eninka zarutaka izindi ubwiza muzirimburwa ngo muzirimburwa muzarimburwaga kugira ngo babitambire Uwiteka Imana yawe igerogara 22. Samweli aramusubiza ati mbese Uwiteka yishimira ibitambo byoswa n'ibindi bitambo kuruta ko yakwishimira umwumviye erega kumvira kuruta ibitambo kandi kwitonda kukaruta ibinure by'amasekurume y'intama. Imana idufashe. 24. Sawuli abwira Samweli ati naracumuye ubwo nishe itegeko ry'Uwiteka n'amagambo yawe kuko natinye abantu nkabumvira. Imana idutabare. Ndagira ngo tuganire mwebwe abari kumurikira kugusengarwa tubasha kubana mu ijambo ry'Imana. Ijambo mbazaniye ni ijambo rivuga ngo kumvira Imana biruta ibitambo, biruta ibimazi. Abantu benshi iyo Imana ibabwiye ibintu usanga bafite ibyabo bashaka gukora. Imana idufashe, Imana itugirereza. Usanga abantu badashaka kumvira kandi ari byiza ko bumvira. Mu gihe cyose utumvira Imana ntabwo ushobora kugira umugisha, ntabwo ushobora kugera aho wifuza kugera. Sawuli umuramuzi uburyo yari yabaye umwami yari yashyizweho Imana ishaka ko azarimbura Amaleki. Mwibuke ko ari ibintu yari yarasezeranyije Yosuwa, Imana ikabwira Yosuwa ngo nzamaraho kwibukwa kwa Amaleki ku isi. Imana rero ifata Sawuli ngo abe umwami ariko ifite gahunda yo kugira ngo imukoreshe amareho ukwibukwa kw'Abamaleki. Ariko Sawuli ageze ku ngoma agiye kurimbura ntiyarimbura. Imana idutabare. Ntiyamaraho Abamaleki ngo ahubwo ageze ngo ahita arakora umwami Agagi. Imana itugirire neza. Wakuki warokoye ibyo? Hari ibintu abantu banze kuvamo. Njyewe ijambo ndarizana ndigeze ku gakiza k'abakristu muri iyi minsi ya none. Abantu ba kinogi Imana ibahamagaye ikabashyira mu mirimo ikabagirira icyizere batangira kurokora ibyaha bikomeye. Imana idutabare. Batangira kugenda bavuga ngo oya, ngo kandi iki ngiki n'ibisanzwe, ngo Sawuli agiye kurimbura, ngo umwami wa Agagi ahise amwiyegereza, ngo n'ibintu biyavuze ngo byiriduhagire, ibintu bibyibushye, ibintu bimeze neza, ngo intama zibyibushye, abagore beza, Mana yo mu ijuru, ibitama byiza, inka nziza, ibintu byose ngo byiza, arabirokora. Mbega ni ko Imana yari yamubwiye, mbega ni ko Imana yari yavuze. Imana idutabare. Mbega ibyo ni byo Imana yari yamutegetse. Imana yaratumye Samweli akabwira ngo umare Amaleki. Weka Imana akubwiye ngo umareho icyaha n'igisa nacyo. Niki cyatumye Agagi umuzigama? Niki cyatumye Agagi w'ubusambanyi umurokora? Niki cyatumye Agagi wo kubeshya w'ubujura umurokora? Niki cyatumye Agagi w'inzangano waramurokoye? Ukwiye kurimbura ibyaha byose utitwaje ngo ibi ntacyo bitwaye, kuko nutabikora Imana izaguhana, ntabwo izakwihanganira mu byaha urimo.
rimbura umareho reka dukomeze tujye ku murongo w'icyo maravuze ngo buke ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Samuel aravuga ati nicujije icyatumye nimika Sawuli kuko yateshutse akanga kunyoboka nasoze amategeko yanjye. Samweli abyumvise ararakara akesha ijoro atakambira Uwiteka. Maze Samweli azinduka mu gitondo ngo ahure na Sawuli. Babwira Samweli bati Sawuli yasohoye ikarumeli kandi yishingiye urwibutso nyuma arahindukira arakomeza amanukana igerogari. Imana idufashe. Nagira ngo munyumve aho kugira ngo Sawuli yumvire Imana yayigomeye ahubwo yishingiye ikibutso yishingiye ikintu cyo kuva ngo nuwatse izina namenyekanye. Abantu benshi bari kwishingira ibyibutso ngo baramenyekanye ngo barazwi ariko rimbura Gadi kuraho ibyaha byo mu mirimo ukora kuraho ibintu bikutandukanya n'Imana kuko nutabikora Imana nayo yiteguye kugukuraho icyizere n'ibyo wiringiraga nuko wibwiraga kukomeye. Abantu benshi bari kwirata magarade ko bakomeye ariko ukomeye nunezeza Imana. Oh haleluya, ukomeye nuwumvira Imana agakora ibyo gukiranuka. Ntabwo ukomeye ari uwibatikibutso, oya ukomeye nuwagendeye mu byo Imana ishaka. Imana idufashe kandi tugire neza. Usiwinyuma ku murongo w'icyenda ngo ariko Sawuli n'abari kumwe nawe barakora Gadi nyiminyamibwa z'intama n'inka z'indatwa n'ibiduhagire n'abagazi b'intama beza n'ikintu cyose cyiza banga kukirimbura rwose ahubwo ikintu cyose kigawa kidafite umumaro baba aricyo barimbura rwose. Abantu benshi bari kugenda bihana umurenzaho bari kugenda bishushanya. Reka mbabwire abantu mutembeye kwihana ngo babe guca bugufi twubaha Imana tuzashaka kwihana bitagikunda. Abantu barajya mu rusengero abantu baritwa bakozi b'Imana ariko gukiranuka bikabananira bakibakira ibyibutso by'amateka ngo ni ba Bishop Marishari ngo ni ba Potere ngo ni bakina ibiki. Ntabwo nabisura mbona byinshi ubu byabaye byinshi nano nta n'uwanabimenye ariko gukiranuka ni ko Imana ishaka. Oh haleluya, aho kugira ngo barimbure ibyaba imare bagenda bikuraho ibidafite umumaro utwo nyine tworoshye. Urabwira umuntu ati hano ubusambanyi ngo kwifuza ngo nasaga nk'ugiye kugira irari nyamara yarakuyemo inda nyamara ni umusambanyi nyamara yataye umugabo we nyamara yataye umugore we ariko ivuga butumwa yarikomeje nyamara ni umujura ariko ibitangaza arimo arabikora. Ukorera nde? Kuba umwami kwawe ni kuzabuzwa gucirwa ku ngoma kuba apotere kuba bishopu kuba musenyeri kuba padiri icyo waba cyose nutavanira ishimwa mu bigawa ngo ukiranukire Imana. Imana nayo ntabwo izabyihanganira ngo wibakire ikibutso. Imana idufashe, Imana itugirire neza. Kandi umuntu wese uri kunyumviriza n'uzanyumviriza wese vana ibishimwa mu bigawa hera ku ibyo bikomeye ubyature ubivemo ubyature ubihebe ubwiza bw'Imana buzakuzaho. Imbaraga z'Imana zizabana nawe ariko nukomeza
gukura ubwo buto buto ibindi ukabyimika ndakubwiza ukuri hari kimana iri gushaka ku bantu bayo hari kimana iri gushaka kubizera hari kimana iri gushaka kubayimenye nimureke duhinduke duhinduke rwose twe kwishana n'iby'iki gihe reka dukomeze ijambo ry'Imana ijambo ku murongo wa 13 hanyuma Samuel asanga Sauli Sauli aramubwira ati Uwiteka aguhire uwo ni Sauli dore nashoje itegeko ry'Uwiteka ariko se koko yarishohoje mu nyumvire nawe mukabyaramo ngo dore nashohoje ita wowe uri kunyumva amagambo ibintu Sauli ari kuvuga murumva aribyo dore nashohoje itegeko ry'Uwiteka ubusa koko wowe ukuje ukomeje gusoma urumva yashohoje itegeko kandi agadi yamurokoye n'ibiduhagire n'intama zibyibushye ngaho gakarimbura ubudafite icyo bumaze nawe niko wihani nawe niko wagiye wihana ibikome wagiye ubireka ibikome wagiye ubizigama ubikingira ubibagarira ubihishahisha ariko Imana irakuzi umva nkubwire nawe wakigira umuhanuzi nawe wakumva kuri umukozi w'Imana nawe wakumva ukoreshwa ibitangaza biyo mpamvu wazavuga ngo twarahanuraga twakoreshwa ibitangaza mu izina ryawe ngazabwira ngo sinigeze kubamenya mumve imbere mwa nkozi zirimye ikikomeye kurusha ikindi ni ukurimbura Gadi icyaha n'igisa nacyo duhere hejuru ku bikomeye tukageza kuri ka kandi gatoya ko kubeshya kuri telefoni ko kukurakara uburakari bumwe bibiliya yavuze ngo izuba nurakara izuba ntirikarenge ukirakare umuntu akaba umuntu w'Imana afite iyava ntiyajya Imana itugerereza ubwo se ari kuvuga gutyo mwebwe murumva yumviye ugeze ku murongo wa 14 haravuga ngo Samuel haramubaza ati ariko uko gutama kw'intama kuza mu matwi no guhogerana kw'inka numva bigenda gute urumva ari kuvuga ko yumviye ariko Samuel umuhanuzi haramubaza ati none ibyo bintu umva bihogera warokoye wabirokoye ute Ega n'ugukorera Imana hari ibintu bihongera inyuma yawe hari ibintu bihongera hari ibyaha bihongera imbere y'Imana wabirimbuye ukabona ubwiza bw'Imana wabirumbuye ibyo wagusengera bigasubizwa wabirumbuye Imana ikakugendera wabirimbuye amasengesho wagusengera n'ibyo Imana yagusezeranyije bikakugeraho rabi elena La tope stakire uko guhogerana kwavuye iruhande rwa kwavuye inyuma yawe kwavuye mu mugongo wawe uko guhogerana kw'ibyo bintu by'ibyawe agiye ugenda uzigama wabivanye mu nzira ukabona ineza y'Imana Imana dutabare Imana itwiteho kandi Imana itube hafi turakomeje ijambo ry'Imana murongo wa 15 Sauli aramusubiza ati bazivanye mu Amaleki kuko abantu barokoye inyamibwa z'intama n'inka z'indatwa ngo nizo gutambira Uwiteka Imana yawe nizo gutambira Uwiteka Imana yawe naho ibindi byose twabirimbuye rwose niko Imana yamubwiye Imana yabwiye ati turebye bitambo hari abantu basigaye bigisha abantu ntabwo bavuga ngo tanga ibya cumi byinshi ngo ibyaha bizabarirwa nitwe turi kwiteza ingorane ibintu biri kuba mu isi abantu b'Imana bakwiye kureba ko nta ruhare bafitemo bagahindura imyifatire bakaba n'Imana bazima bantu b'Imana bandikwa gucirwa n'intonganya bagiranye ntibazikemure bakitura abo hanze abakaba bakemura ibibazo abantu bashobora kwangana bakajyana ibibazo ntibabyirangirize bakijijwe hari abakozi b'Imana bigisha bibiliya batashobora kwikemura ibibazo biri bivuga imanza zo mu nzu y'Imana ngo zirangire mu bera zirangire mu nzu y'Imana ariko umuntu akaba ari umukozi w'Imana adashobora gukemura ikibazo kiri hagati we na mugenzi we bakajya mu nkiko kuburana bikananirana bagahuruza polisi mwumva atari kugora polisi Imana ijye ibaha umugisha kuko baba abakozi b'Imana ibyatuyane basigaye bidukorera Imana ibaha umugisha mwebwe byabaneye kwikemura ibibazo muvuga ko muri abantu b'Imana byabaneye kwikemura intambara
murakorera imana ari mwe mwagace mu bibazo byo muri hagati yanyu mugace mwe ari tabatizera babanyamahanga batazi imana twarangiza ngo turuze umwuka wera imana ngo turimo turakorera imana rimbura gaji rambura ikirimbura icyaha n'igisa nacyo hari karimava ngo numviye ngo abantu nguruva ngo twabirokoye ngo turabitanga mu iteka ibitambo hari abantu bavuga ngo ibyaha nacyo bitwaye ngo nacyo bitwaye ngo naguma nkabikora ngo kandi nakora ngo igikundi uko nkorera imana ukorera imana yo kwandi uri icyapa kiyobora abagenzi ariko kitava aho kiri icyapa cyereka abanyeshuri ibirometero by'aho biga kikabereka aho biga ariko cyo kiguma ku ibarabara ntikizahava nawe guma aho ngaho uyobora abagenzi ariko uzarangiza nabi urimbuka ubure n'ubugingo reka tugende ku murongo wa 16 wumve nuko Samweli abwira Sauli ati ba uretse nange nkubwire ibyo Uwiteka yarayambwiye iri joro aramubwira ati ivuge iyo abantu bageze mu gihe cyo gusuzugura Imana batangira kubwira abantu ngo ivugire ngo vugurengane urumva umuntu wamwimitse umva koze Imana uyu Samweli no wari warimitse Sauli ariko urumva hanageze aravuga ati kananje kugirisha ibyibara yabwirijo ngwivugire na kuva na akagayi agasurwo karenze ivugire ugende ivugire uva aho ngaho ivugire utureke ariko umva kubwire rimbura gaji ibyo ushaka ko Imana ibikore rimbura gaji ubone neza y'Imana ariko urazi gusengera umunyabyaha biravuna ariko iyo usengera umuntu ukumva rezo y'Imana imuriho abakozi Imana murabizi nawe wumva uri gufashwa ariko usengera umuntu wanze kwihana abahindukire biragorana ivugire vuga wire witambukire Imana itabara reka nuza ku murongo wa 19 none se niki cyaguteye kutumvira Uwiteka ukikubitira iminyago ugakora ibyangwa n'Uwiteka Sawuli abwira Samweli ati ariko kumvira numviye Uwiteka nagiye muri iyo nzira yanyoherejemo nzana Gaji umwami wa Amaleki niko Imana yamubwiye se n'Abamaleki ndabarimbura rwose ubwo se ibyo Imana byamariye mubariye Imana idutabare abantu barakomeje kuresha amahoro ngo ariko nyamara ndasenga ngo ariko nyamara ndi umukozi w'Imana ngo ariko nyamara ndacyahanura ngo ariko nyamara ndacyakoreshwa ibitangaza nyumva neza rimbura icyaha n'igisa nacyo ubone kugira neza kw'Imana rimbura icyaha kandi wikitwaza ngo twabirokoye ngo kugira ngo tubitambire Uwiteka ibitambo ntabwo ari byo Imana ikeneye ikeneye umutima wawe ikeneye gukiranuka kawe kwawe wivuga ngo ariko ngo ndakora Imana ndi umucuranzi wivuga ngo ariko ndi umupasiteri ndakoreshwa ibitangaza ibyo byibutso wiyubakiye gegezeyo ubanze urebe ko warimbuye icyaha n'igisa nacyo umwuka w'Imana akugendere aya masaha usobanukirwe neza icyo ukwiye gukora reka niwutenge ku 22 Samweli aramusubiza ati mbese Uwiteka yishimira ibitambo byoswa n'ibindi bitambo kuruta ko yakwishimira umwumviye erega kumvira kuruta ibitambo kandi kwitonda kukaruta ibinure by'amasekurume y'intama Imana idufashe sobanukirwa neza Samweli aramubwira ngo mbega Uwiteka yambwiye ngo ninkubaze kuvuga ngo wabirokoye ngo bitambire Uwiteka ibitambo nawe kuvuga ngo ariko ngo ndakore Imana ntabwo njya nduhuka ngo imisozi ndayigenda ngo nirirwa ndakubaza wibwira kandi Imana inezererwa kuruta kuyumvira ukava mu cyaha kuruta kuyumvira ukayubahisha mbega wibwira ko ari byo binezeza Imana mbega wibwira ko gukoreshwa itangazo yo gusengera arwaye bagakira hari byo binezeza Imana kuruta ko uyumvira aramubwira ngo ntabwo Imana inezezwa n'ibitambo kuruta kuyumvira kuyumvira nibyo bikenewe gusumira byose reka nihute tujye mu migani
kubera umwami imigani turecho atubwira muri aka kanya abantu benshi birikuba bumva ko ibitambo hari n'ababigigisha abantu 21 imigani 21 murongo wa gatatu gukiranuka n'imanza zitabera birutira uwiteka ibitambo nsubiremo gukiranuka n'imanza zitabera birutira uwiteka ibitambo haleluya oh haleluya gukiranuka n'imanza zitabera birutira uwiteka ibitambo Siribere gukiranuka siribere kuba umunyakuri siribere guca imanza zitabera siribere kuba umukristo muzima nawe ibyo bitambo hari n'abantu bigisha abantu ngo ujye utanga amaturo menshi ngo ibyaha uzabarirwa ngo n'ujye ukora ibyaha bikomeye ngo ujye ugana amadolari aya n'aya ntabwo byanze mwo kabyaramwe ntabwo ibyo nabirwanyije munyumve neza ariko abantu bakwiye kumenya ko gukiranuka ari intambwe isumba izindi zose kuyumvira reka nje ku 15 migani 8 15 igitambo cy'umunyabyaha ni ikizira kuwiteka ariko gusenga kumukiranutse kuramunezeza haleluya Igitambo cy'umunyabyaha ni ikizira kuwiteka ariko gusenga kumukiranutse kuramunezeza haleluya reka mbabwire dukwiye gukumvira dukwiye guhindura byinshi kugira ngo Imana igendane natwe kugira ngo Imana ikorane natwe kugira ngo ibintu bihinduke abantu b'Imana nibagire agakiza kanezeza Imana Ubusiga ushaka umwana w'Imana n'umupagani bikakuranira kubatandukanya bose n'abesikoro bose n'ababeshi bose n'abasambanyi Imana idutabare Imana idufashe igitambo cy'umunyabyaha ni ikizira kuwiteka ariko gusenga kumukiranutse kuramunezeza nta bintu uzakora bizanezeza Imana kuta kwikiranukira nta bintu uzakora binazaza Imana kuruta kuva mu byaha erega nicyo cyazanye Yesu erega nicyo cyatumye Yesu aza kuducungura atumenera amaraso kugira ngo atoberwe ibyaha nicyo cyamuzanye urakwiye kwakira imbabazi urakwiye kwakira ubuntu bw'Imana urakwiye guhindura urakwiye kurimbura gaji ibyo byaha bikomakomeye nabyo ukabyihana ukabona uburuhukiro ukabona Imana muri wowe kanjya ku bice 28 murongo w'icyenda aho migani nyine 28 murongo w'icyenda haravuga ngo uwiziba amatwi ngo atumva amategeko gusenga kwe nako nikizira kasubiremo uwiziba amatwi ngo atumvira amategeko gusenga kwe nako ni ikizira uwizira amatwi akanga kumva gusenga kwe ni ikizira kuwiteka Imana idutabare menya neza mu gihe cyose utumvira ukizira amatwi niwumvira ibyo Imana ishaka niwumvira gukiranuka niwumvira kugendana n'Imana gusenga kwawe ibyo wakora byose ni ikizira kuwiteka Imana nyiringabo ariko wakemera kumvira ubuntu bw'Imana bwagendana nawe wakemera kumvira ugakwenda gukiranuka Imana yo mu ijuru yakora ibidasanzwe ku bugingo bwawe Imana ikugira imbabazi kandi Imana igushabaze kuyumvira no gukora ibyo gukiranuka kugira ngo igihe cyose usenze binezeze Imana Imana idutabare kandi Imana itwiteho turakomeje kukumva amagambo y'Imana kandi azi neza ko turi kumwe reka twihute tujye muri Hoseya dusome ibice 6 murongo wa 6 havuga ngo iki
kuko icyo nshaka ari imbabazi si ibitambo kandi kumenya Imana kubirutisha ibitambo byozwa reka subiremo kuko icyo nshaka ari ibitambo kuko icyo nshaka ari imbabazi si ibitambo kandi kumenya Imana kubirutisha ibitambo byozwa haleluya oh haleluya Imana ishaka ni imbabazi kuruta ibitambo kuruta ibindi bintu byose ujya uvuga ngo ndabikorera Imana ntabwo ibyo hari n'abantu bajya bavuga ngo ndafashe impfubyi ni byiza ngo ndafashe abapfakazi ni byiza ariko nutihana ndakubwiza ukuri ntabwo Imana izareba neza oya nubwo nabyo ari byiza ariko shyiraho kwihana shyiraho guhinduka shyiraho kunesha icyaha n'igisa nacyo shyiraho kuba umwana w'Imana muzima Imana yo izakugirira neza Imana nayo izabana nawe Imana nayo izakwiyereka kuko icyo Imana yacu ishaka ni imbabazi kuruta ibitambo ikeneye kuguha imbabazi ikeneye kuyisaba imbabazi ikeneye guca bugufi ikeneye ko waroha mu mutima ikeneye kuva mu byo ugenderamo ubuntu bw'Imana bukakubonekaho reka dusome muri Matayo twihuse ibice icyenda Matayo ibice icyenda twihuse Matayo ibice icyenda twumve icyo hatubwira bene data Bicende murongo wa 13 Ariko nimugende mwije uko iri jambo risobanurwa ngo icyo nkunda ni imbabazi si bitambo sinazanywe no guhamagara abakiranuka keretse abanyabyaha ndasubiramo 13 ariko nimugende mwige uko iri jambo risobanurwa ngo icyo nkunda ni imbabazi si bitambo sinazanywe no guhamagara abakiranuka keretse abanyabyaha Haleluya. Ntakindi cyazanye Yesu. Ntakindi kinezeza Imana. Umutima wihana. Ntakindi kinezeza Imana. Nko guca bugufi. Tugasaba Imana imbarazi. Nicyo cyonyine uzakora kikanezeza Imana. Nicyo cyonyine uzakora Imana ikabana nawe. Ibuka wavuye ukagwa wihane. Wongere ugendane n'Imana. Ntabwo Imana inezeza ibitambo. Kuruta kwikiranukira kuko Uwiteka atazanywe no guhamagara abakiranutsi ahubwo yazanywe no guhamagara abanyabyaha ngo bagirire imbabazi ngo beze ngo bakure urubanza rw'icyaha nimwemere duhindukire iyo ugiye muri Yesaya igice cya mbere umurongo wa 19 haravuga ngo nimwemere mukumvira muzajya ibyiza byo mu gihugu ariko nimwanga mukagoma inkota y'Uwiteka izabarya nimwemere mukumvira Niba ushaka kugenda Imana niwumvira Imana. Niba ushaka kubana Imana niyumvire. Niba ushaka gukora ibyo Imana ishaka, kiranuka neza. Wivuga ngo nzahereka imirimo myinshi. Wivuga ngo nzahereka ko nasi abarwayi cyane. Wivuga ngo nzahereka ko nasenge abarwayi bagakira. Wivuga ngo nzahereka ko niyubakiye izina nitwa Potter, nitwa Bishop. Wivuga ngo nzahereka yuko nari mfite amatorero menshi. Oya! Icyo Uwiteka anezerwa ni umutima wihana urakeneye kwihana ngo tugusabire imbabazi ni wihana ugakuraho ibiduhagire byiza ugahinduka rwose icyo uzasaba cyose Imana izakumva n'abazagusengera bizabanezeza bizabyoroshye kuko bavuga ngo gusenga k'umunyabyaha ni igisesemwa mu maso y'Uwiteka ariko gusenga k'umukiranutsi gukingura ijuru mbega bene data bakundwa ntibikwiye ko duhinduka tukaba abantu bazima tukanezeza Imana abantu barafite ibikorwa bakora byinshi
ariko ibikorwa n'ibyabakora birangana abu yabaru bajyana he wewe se wa mu Kristo we wumva uva ukajya nibyo birashoboka ko atagwi kuko kwihana muri imisi hariho imigisha nago tubyanze mugisha ni mwiza ariko byavuze ngo mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose muzabyongererwa Imana ibampera umugisha ndagira ngo ahuri tugusengera Imana wowe ukeneye imbabazi wowe ukeneye ubuntu bw'Imana wowe ukeneye kuruhuka wowe ukeneye kwezwa wowe ukeneye kugendana n'Imana ubuntu bw'Imana bukwegere kandi imbabazi Imana zikonekewe reka dusengane Imana Mana yadatwa twese uyu mwanya turagushimiye kubw'ijambo ryawe ryiza abana bawe baracyumvishije urakeneye ko tukumvira tugakora ibyo gukiranuka ntabwo tuzakwereka imirimo twakoze myinshi unezererwa gukiranuka unezererwa ko duhinduka rwose tukakunezeza naho tanga imbabazi ku muntu wese wihanye n'undi wese uzumvira ijambo rya gaca bugufi agapfukama akagusaba imbabazi imbabazi zawe zizamwegere turagomba kurimbura icyaha duhere hejuru ku gikomeye tukageza ku cyanyuma abantu bibagiwe agakiza icyari cyo abantu baragirana ibibazo niba bashe kubyikemurira bari mu nzu y'Imana baririmbana bakora ibikorwa byo mu rusengero hari abakozi b'Imana niba bashe kwikemura ibibazo niba bashe kwitunganyiriza ariko se ako gakiza abantu bagira ntibazinduke rwose nibeswe nibaneshe ibyaha bakagendana nabyo nigakiza bwokoti biravamo tuvana n'ishimwa mu igawa tuzakamaka igisha umuntu wese kikikunezeza ari imbabazi igisha umuntu wese kikikunezeza ari uguhinduka agakora ibikunezeza ubuntu bw'Imana bukamuza urakoze kubaha imbabazi abantu bawe kandi ukabagirira neza umuntu wese uvuga ijambo agaca bugufi ubuntu bwawe uzahita bumuzaho kandi agiye kumvira ikibuze ku ngingo bisabwirize kuri koze n'izina rya Yesu amen Imana ibabe umugisha Naga, I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house.